Nimba utarakora subscribe, ntabwo nzongera kubibabwira, kuko naje gusanga umuntu utarakora subscribe kuri channel Rock Entertainment niwe uba uri mu gihombo. Barakwereka, ariko umuzungu waje ntasanzwe, yaritoje, ari ku mafarasi. Abahinde batangiye kwitoza, ni Abahinde b'abahinzi b'abarara bari bari aho. Bamwe muri bo, bamwe bari n'abasinzi bo ku gasantere, abandi binyweraga n'ikikamba. Yaje kubatoza. Reka mbabwire, ibyo bintu by'ibikamba byanyu nimutabyikuramo, ibi bintu binywa nimutabireka, niko yatangiye kubabwira. Bamenyemo mwumva ibyo bintu ndi kubihimba, muzaze muzisobanure. Umusore yarabatoje. Abongereza kumbe hano baje kuganira na wa muyobozi, na umwe muri ba bayobozi w'Umuhinde. Nimba agambanye, sinzi yagambanye. Barakwereka muri iryo joro umusore, ubwami bwemeye kuburinda. Buri mwami yabaga afite amatware ye, ni umushefu. Abongereza baje bafite intwaro, batojwe, bameze neza cyane, bagufashe. Baza hano, yeah. Baza kunino Narasimaredi. Iyi ni bato ya 57. Daniel ni ngiyikuriye Karimba, ivuye Madras Presidency. Ngwino wiyerekane. Ari kumwe n'aba baturage bake cyane bemeye kumufasha. Manika amaboko, manika amaboko. Ariko bariya baginga bambwira kumanika amaboko, mbafashe. Mutegura igisasu sha, bategura bya ibunda binini birasakure. Yarabareba, bari kumubwira ati manika amaboko mubarase. Igisasu cya mbere, igisasu cya mbere, abaturage bakwirwa imishwaro, bo batangira gutitira. Babayinzi kujyana n'abasivile ku rugamba birakatsindwa. Isasu rya mbere, dore ngo baratitira. Dore babayinzi bose bari Juni, bavugaga batarabona. Nasubiramo, na Rasimare D bari Juni, bavugaga batarabona. Ba DJ Sami bari Subirika, ba Baritazari bose barikanga, bavugaga batarabona. Baritazari barabanza baramuha, bose bahita bashyira intwaro hasi. Babahinze wana tugende. Baritazari bamuvunnye akaguru, bose bahita bamanika, bose barayamanika. Kujyana n'abasivile ku rugamba, dore bose ngo baramutererana, dore bose ngo baramutererana, ari wenyine. Icyabaye ni iki? Umusore dore ngaravayo, dore ngaravayo w'umwe. N'ubundi abasivile bari kumwe ntacyo mufashije, kandi abantu 300 bafite intwaro, sinzi ko hari icyo wabakora, sinzi. Yaje wenyine, he arizanye, avayo ku marembo y'ubwami bwe. Dore ngo yaraje, aje kuri gatabote zacu we. Baramuseka, bamwere akerekana ururimi bararupima. Ndigata bote arabaturitsa, uramubona. Ariko ndigata bote zanyu guti umwambi umwe ni ibiturika. Abarwanira ku butaka mwatake, infantry mwatake. Bavayo, bavayo abo ku butaka. Umusore arababona, bano barabibona, bavayo. Indwanyi za Renadu, iyo ntambara si iyanyu, si iy'abavandimwe banyu, ni iy'abamama banyu, ndetse iyi ntambara ni iy'abana banyu muzabyara. Arabwira ba bahinzi babarara. Mu mateka dushobora kutazavugwamo, ariko amateka y'uyu munsi reka tuyandike atangirire kuri twe. Bimeze bite? Dushobora kuba turi abantu 40 basanzwe, ariko amateka azavuga ngo abantu 40 bahangayikishije barimbura ubwami bwari bukomeye bw'Abongereza. Intambara yo ku butaka ni ikintu gishya kuri mwe yo gufata intwaro, ariko guhiga musanzwe mubikora. Guhiga inyamaswa rero no guhiga umuntu si ibintu bitandukanye. Mureke duhige, baritazararazirika abahinzi bose. Ubutaka ni ubwande, ni ubwacu, ni ubwacu. Intsinzi ni iy'abandi, ni iyacu. Bano bavayo mwana Sierra ahita atema hano. Imashini wa mbere uje aramuha, ahita afunga amarembo. Ababwiye ijambo ribasubizamo intege mu bugingo, ribasubizamo intege. Dore ba bahinzi ati: "Guhiga inyamaswa mwajyaga muziga muzirasa, ntawe bitandukaniye no kuba wahiga umuntu." Mambo vipi? Dore abana, dore intambara, hey. Abimbunda mwato abahinzi bihagazeho, bimeze biti? Bihagazeho aho kuba imbwa bazaba imva. Nibura ngo mu mateka bazavuga ati abantu 40 bashegeshe ubwami, cyangwa se barabuzonze, nubwo bapfuye ariko bari barabuzonze. Hey. Yeah. Kumba umugore dore ngo ibise biramufata, umugore dore ngo ibise biramufata. Urugamba rurimbanije, abongereza bavayo, bamanukamo hano mu byatsi bihari, batera inzego hano. Bimeze bite? Ni benshi, ni benshi. Bimeze bite? Dore ngo baramanuka bagwa hano hasi, hari ibintu by'ibyatsi bihari. Abongereza baje ari benshi, bajya muri bya byatsi biri hano. Umwongereza kureba ibyatsi bari kugwamo birimo ibintu bimeze nk'amavuta. Kumva ibyo byatsi barimo, ibyo byatsi barimo babateze bose bamaze kubigwamo, bari babitezemo ibintu by'amavuta byaka, hari harimo amavuta. Dore ngo barabatwika, bari babizengurukije ubwami bwabo. Dore ngo baragutwikira abazungu b'abakoloni, barabafashe urase. Bano baracyarasa, umuryango barawumena, umuryango barawumena. Bimeze bituye, arabibona ko umuryango bawumennye, ngo ni ukubinjirana, ngo ni ukubinjirana. Uyu arabibona, mwatake bavuye n'amafarasi yabo. Bimeze biti? Urabizi, mugire tugire sha, bavuye n'amafarasi. Bimeze biti? Umugore wari kubyara ibise byamufashe, umugabo ari ku rugamba ubwami bwe, umugore ari kubyara. Namwe umwana avuka bakamwita ntambara. Baboherezamo ibintu, baboherezamo imiriro, ibintu byikaraga by'imiriro. Katurere mu bongereza bigonga ifarasi biteza impanuka, bigonga amafarasi impanuka, bano babaha imyambi, bigonga abantu imiriro, bigonga abantu n'amafarasi yabo biteza ambutiyaje. Abahinzi bashyiramo akantu, abahinzi bashyiramo akantu k'umwambi. Bimeze biti? Uyu musore wibuka bamubwira bwa mbere, baramubwira ati nta intwaro yawe ya mbere ntabwo ariyo nkota ufite mu kiganza, intwaro yawe ni ubwonko, udafite mu mutwe nta rugamba warwana. Dore ibindi ngo birokoyo birabaturitsa. Uyu ari kubyara, intambara ni mu mutwe, ni mu mutwe. Dore abazungu ngo barinjira mu bwami, dore ngo barinjira, barinjira. Gerana bari imbere kibatandukanye n'abandi. Dore ngo barabafunga, babiteguye. 20 20 bafungira ukwabo, 20 20 bafungira ukwabo, 20 20 bafungira ukwabo, bari babiteguye. Intambara ni mu mutwe. Babazungu 20 20 bagiye bafungira ukwabo matsinda, ubundi bakabarasa umugenda babatunguye, babafungira, bakabarasa imyambi, babarasa umugenda, babarasiramo hagati ukuntu. Dore ngo barabamena, babategeyemo hagati, bari babiteze mama we. Dore faya, bano bavayo babonye babateze, baturitse irembo byibura ribasohora, baturitse irembo ribasohora. Umugore ari kubyara sidama. Abazungu dore ngo bararirimba urwo babonye, bagiye baririmba urwo babonye. Do none iyo umuntu ari kwirukanka niko akanya ko gukubitira mu gafuka, kuvunira mu mavi. Bimeze biti? Bagiye mu bazungu barabaga, barabaga. Mambo vipi? Bamwe bamaze kubatera ubwoba, mwabahabije, barabakubise, bagukubitiye abazungu. Bano baza hano kurasa umusore. Ari June arabibona, ni wa musaza wavuze ati ngiye niyo napfana n'abantu 10. Aza kuri bagiye kurasa umusore n'imbunda zabo, amanukana nabo. Dore ngaramanukana nabo, baguye hano bose. Abari bagiye ari Junior aparitse hano, ni wa musaza gusa aparitse nabi. Subaya Riju, uru ni rwo rupfu nahoze kera nifuza, ngapfa nk'umuntu w'umugabo aho kuzabaho nk'imbwa. Nuko ari Junior yapfuye, yaravuze ati: "Uru ni rwo rupfu nahereye kera nifuza, ndetse nsaba n'Imana, ariko uzi gupfa nk'umuntu w'umugabo w'umunyabigwi." Ese ngo uriya yazize iki? Ah, ni ibiyobyabwenge byinshi yanyweye biramwica. Ese Gabi mubona azazira iki? Ni buriya buyoga yirirwa yiyahuza bwa hato na hato. Nyine hari impfu ubona nawe ukavuga ati: "Shanga kiriya koko," ariko nanone ukareba nka ruvuga turiya ni umunyabigwi, azapfa nk'umunyabigwi. Yeah! Sore yagiye mu bagabo arababaga, we n'abaturage be 40. Mambo vipi? Abagabo 30, abagabo 300 yakubagiye abazungu, yakubagiye bagashaka buhaki. Hey! Yarabafashe, yarabafashe, yeah. Bakiza akabaha fandagiramo ubwoba, fandagiramo ubwoba. Uyu nguyu afata hano agapanga, mani ducike, umunyabwenge niyitabare. Uwo ni afande, afande arabacikisha. Yaromeka, yaromeka kugera hano.